mu minsi mikeya muzamenya ukuri k'umuntu waroze yago kandi we ntago azamuvuga waroze yago kandi we ntago azamuvuga ndabizi ko atazamuvuga ariko hari akabindi mbitse nzamena ukavuga umuntu waroze yago ndakubwiye ngo hari akabindi mbitse nzamena ingo z'ubu zisigaye zisenyuka vuba ariko ngasanga gusenyuka kwazo nuko bazana abagore na experience bafite yego nuko barongeye nabanze gushaka experience kuko kugura imodoka ni nko kuzana abagore batatu ubakuye mu kabari kugura imodoka ni nko kuzana abagore batatu bavanye mu kabari gute umva ngiye kuzana umugore ntago bizangora nta nubwo nzahunga inshingano kubera iki kubera ko azabasanze nari mfite abandi batatu bo mu kabari ari bo modoka yego nduko nakivuga icyo kiracyohe ntashyizemo god yego ubwo nawe urakita shatani fada wa mugani ni bya rusuferi fada kukumva kuyango uzamvuye ngo umuntu azidekati atagira instagram biragoye kugira ngo umuntu azi icyo kintagazi fada atagira twitter biragoye urumva ni abantu bafite agatsiko kamwe k'ahantu bafashe ntabwo bari popular yukamwira ngo umuntu ngo nk'uwo ngo azavuga ibintu hano ngo yigire imyoza ngo yicaze abantu ngo kudusonga bugari uricara uricaza umuntu kudusonga bugari ubwo ubwawe wicaye kuri pampa uyango bigende bi wowe wabanje ukakicara ukava kuri pampa Yes, reka nangira mbasuzaze bifuze komeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo tubahaye ikaze migano byacu ndetse turabakunda cyane twe aho duherere hano mu Rwanda twe turabakunda cyane aho muherereye mu bihugu bitandukanye bihandi bibi n'u Rwanda cyane cyane nko muri za Uganda, Burundi, Tanzania, Kenya ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tibagiye n'abantu bari muri diaspora tubabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda ibiganiro cyangwa se dukunda commentary mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu nyine twa Muhire Jason turi kuri channel ebyiri turi kumwe na Chachana ndetse turi kumwe na Maisha Entertainment cyacu biraho neza ewana iminsi myinshi amakuru y'iminsi ja makuru yo neza ubumeze neza nari maze iminsi mu bizamini karongi ariko Imana ishimwe ko nazanye umusaruro perimi wayibitseho nakibitseho bivuga ngo ni imodoka ubwo ubwo nawayisuyiha oya imodoka nayibonye mbere yo kubona perimi ukuntu ngeho nyine ukuntu nteye iyo nshaka kategori ngura ikinyabiziga cy'iyo kategori ariko ntarayibona iyo bamfashe kabiri bakanyandikira bakanamfunga bima imbaraga zo kugira gute zo kuyishakisha ingufu yego ariko nibyo anyway congratulation kuwa nayo usigaye umunsi wenda witwara cyangwa se ugenda muga twikiremo ko bajye babivuga cyane cyane ko ngo buryo wamaze kugura imodoka burya imodoka ngo ni nk'umugore oya biriya ni uko yawenda n'abantu batazagira batazumva ko kugura imodoka ari ubundi bukire rukuvuga impamvu nge nayiguze urumva abantu nararebye nsanga ingo z'ubu zisigaye zisenyuka vuba ariko ngasanga gusenyuka kwazo nuko bazana abagore na experience bafite yego nuko barongeye nabanze gushaka experience kuko kugura imodoka ni nko kuzana abagore batatu ubakuye mu kabari kugura imodoka ni nko kuzana abagore batatu bavanye mu kabari gute barakuzengereza ukumirwa kandi barabanurire baragukonsoma rero iyo ugira ngo umenyere ikintu cya consommation cyangwa se wakira inshingano neza kugira ngo utazanicuza cyangwa ngo urambirwe ngo mbivuyemo ugomba kugira experience y'ubugore niba rero urumva ngiye kuzana umugore ntago bizangora nta nubwo nzahunga inshingano kubera iki kubera ko azabasanze nari mfite abandi batatu bo mu kabari ari bo modoka yego kuko imodoka irakonsoma nta imodoka ntishobora kugupfiraho
uri ku nzira ngo ngo nibura ngo uburumo support ya mbere ubona cyangwa se dépannage ubona nibura ubugomba kuba ufite ibihumbi senkane nibura bivuga ngo umushoferi wese abagomba kugenda afite ibihumbi senkane ku mufuka we ntago ari byiza kugenda kubera ko nigize ikibazo igahagarara wenda utazi n'ikibazo igize cyangwa se bikaba ngombwa ko wenda hari umuntu kugonga imodoka ntigende byonyine breakdown ni senkane bari senkane y'imodoka ntoya kugira ngo bagukize muri uwo muhanda gusa eh bangu utanga isuku mu muhanda yego warumeze neza eh waranarimeze tubona warabyibushye wabaye inzobe kubyibuhano fresheri zose kubyibuha nubwo wenda ngiye nabyibonaho ariko ni ugutuza ukumva ko ibi bintu byose tuba turimo nta nundi iherezo ryabyo riri bugufi ukareka rero kugira gute kukwirirwa wirushya mu mutwe kubera ko nk'umu nkanje sinjya mvuga ngo ndi gutekereza iby'ejo hazaza ngo bihite binsaza mbitekerezaho ariko ngatekereza no kubya hashize nkumva ibyo birabaye byabibaye natekereza nibyo ndimo nkumva ibyo birabaye kuko kwirirwa ntekereza ibya hashize naranyiza gutekereza kubya hashize nkatangira kwiheba kaye nubundi nibanshyingura nta kintu na kimwe nzajyana na mpamvu yo kuba nakwicara ngo nirire kubera ko nubundi umunsi nzapfa nababanzi banje bazaza kubirya baseka n'ikimenyimenyi bazataha bazanifotoreza kwirimbi banirye uduserifi kabisa wapfuye napfuye none bajye babirya banarire kugira ngo umuhango wo kunshyingura urangire vuba bajye kurya inyama bazaba batetse zatekiwe abantu gukaraba nyine bamwe n'agafanta kandi abantu benshi musanga bavusigaye bavuga ngo ku rupfu rwawe ntituzabura inzoga bazinywa n'umukiriya abuze ko hari umuntu urizwa n'ubusinzi ku kiriyo ukagira ngo ni amarira yagiye yatwaye agacupa ngo kaniri kandi ako kaniri karimo rakijini yego wari ubizi se arahantu nigeze kujya kera noneho ngiye kumva numva hari ikiriyo ngiye kumva numva inkuru ngiye mu matwi mu gitondo kwa kuri nyine babaye ikiriyo baba bagikuye mu gitondo ngiye kumva ngo nijoro ngo umuntu yari iyo undi mukiriye ubihaye akabyizi nese ubundi wabareka kukwiha akabyizi ngo uwo muntu agaruke icyo kintu njye mbabwiye ngiye kumufata mugenzi we bakajya kwiha akabyizi kandi bari kwibuka umuntu ngiye umunsi nzapfa kuko n'ubundi mwamenyereye nk'ururaya umunsi nzapfa abantu muzamwaje ku kiriyo nimubona aho mwihengeka mukabona uko mwakwigenza ntimuzatinye pe mbahaye rugari ushoboye kwihakabyiza mupfa kubyemeranya we nimutera induru ngo abandi bantu bayibone nabi nibabona nabi sinjye bizabangamira abo muzamuri kumwe niba wumva ubikeneye uzafate mugenzi wawe yewe niba ufite nujya nuza ari ku kiriyo cyanjye ukahasanga undi mukobwa mwiza ukumva uramwishimiye mukagira ibyo mwumvikana muzabikore mwitatu kandi muzirinde kurira kuko ndabizi amarira yanyu amwe n'ay'ubusinzi andi n'ay'uburyarya n'ay'ubugona yego rero kare uvuga ko kantu kaba kanyuzemo filime bimeze bite uyu munsi kutari kuduha filime muri iyi minsi mbaye ntiyakaruhuka kubera ko mu minsi ishize narakoze cyane bora filime ngero umutwe nenda gusara aho bigeze ndi gufata akaruhuko ariko n'ubundi ntago birangiye filime ziracyakomeje yego ndabada akaruhuko gakeya nk'aka icyumweru hanyuma nongere mbakubite ibindi bintu bya danje mu karuhuko wari ufite mu minsi yashize emeruka hazamo urupfu rwa nyakwigendera Dorimbogo cyangwa se Valentine witabye Imana ndetse nawe uza gukora ibiganiro ugaragaza ko utishimye cyangwa se ugaragaza yuko nawe byakubabaje urupfu rwe rwa mbere ubyakiriye gute ni ukuvuga kubera ko ukuntu abantu bamfashe nk'umuntu nyine iyo ngize ikintu mvuga ku muntu witabye Imana bahita bavuga ko nshinyagura murabizi ku bwa Pastor Theogene nagize ibyo mvugaho ariko abantu banyise umushinyaguzi ndetse ku buryo hari abantu banyanze nubwo mu biganiro maze iminsi nkora muri komenti abantu benshi bakunda kumbwira ko bambabariye yego ariko njye nahise mfata umwanzuro wo kutazongera kuvuga ku muntu wapfuye wenda nzajya mfata umwanya ntabarane n'abandi
ariko ibintu byo kuvuga nzajya mvuga ku bindi niyo mpamvu rero nibyo bintu bya Dorimbogo ntago nigeze mbivugaho Dorimbogo suko atari inshuti yanjye mu bibi twakoranye ibiganiro byinshi twagize gute ariko aba YouTube benshi bashinjwa ko niyo umuntu apfuye niyo wakora ikiganiro gikorera umuntu umwakira ubuvugizi bavuga ko zari inyungu zawe bwite yego ibyo bintu rero nge ayo makimbirane n'amatiku nibyo nanze bituma ntakintu nigeze mvuga kuri Dorimbogo cyane ko nubu ntacyo namuvugaho kirenze kumubwira ngo agire uruhuko ridashira ejo bundi hari uwitwa Pastor Ezekiel twakoranye ikiganiro yungamo avuga ati ngo isanduku baguriye Dorimbogo cyangwa se buriya bubiko babikamo umuntu witabye Imana atera amafaranga yayiguze ati yapfuye ubusa kwa icyo gihe urabizigeze ko irasanduku bivuga yuko yaguzwe hafi mu 580 by'amafaranga y'u Rwanda ndetse ngo byabanje kuba ikibazo kugira ngo naboneke aho yibaza ngo ni gute mushobora kuba mwagura isanduku y'580 nabwo mubivanye mu bafana kandi umuntu asize abana kandi ayo mafaranga ari kuyafata mu kahereza abana ahubwo agasigara hari icyo azabakemurira wowe wumva ko ari amafaranga aba yarapfuye ubusa buriya nundi ujya kumbwira ku byabo bagabo uvuze ngiye nsigaye ngira n'isoni zo kubavuga mu izina buriya nundi ujya kumbwira kuko ari abantu ntago bakijijwe niyo uvuze ngo ni pastor mba numva uri Imana umunsi zagukubita urushyi uzabyihanganira kuko kugeza ubu ngubu ntabwo umuntu nago wavuga ngo Ezekiel ngo ni pastor upastor wahe nje ndumva ibyo bintu utagira gute utabi utamwita gutyo kuko bari abantu kuba ngo amafaranga yapfuye ubusa icyambere muri ayo mafaranga na Ezekiel arimo sibyo kandi niba arimo ntago yatanze ngo bamubone ahubwo yayatanganye umutima ukunze kandi yayo gutabara niba yarumvaga ko ari ayabana kubera icyo ataritse ngo babanze bamushyingure ayatange nyuma cyangwa se kubera icyo atayatanze mbere y'uko apfa kuburyo none ashobora kuvugira ku mafaranga abantu batanze kandi amafaranga yo gushyingura ukumva ko arayo kurera abana ese wenda mbabaze abo bantu bigize abapasiteri kuvuga ngo ayo mafaranga ngo yashyinguye Dorimbogo yapfuye ubusa mu byukuri usibye ko hino ari icyo kigambo kuba yakivuga nabyo duhita tureba umuco tugasanga waracitse ubundi tumenyereye yuko iyo umuntu apfuye abagomba kuvugwa neza gusa kabone niyo hari uwo yarari mideni ubundi ubugomba gutuza ukavuga ati nta kundi uwo nari kuzishyuza aragiye ni nawe twagiranye amasezerano nta gushyira abasigaye mu mpagarara ngo ndishyuze ibyo bikaba ari umuco wacu uturanga rero iyo umuntu aje kwihanukira akavuga ngo ngo amafaranga yashyinguye Dorimbogo yapfuye ubusa ngo abana bari kubona ayo mafaranga ngo none ngo bayaguze isanduka abantu babonye uwo mutima wo kwitanga bakitanga ayo mafaranga y'isanduka barabizi ko n'abana bahari mu bushobozi bafite no mu mutima bafite urumva bazabura amafaranga yo gufasha abo bana mu gihe bizabiri ngombwa ntabwo byabura abanyarwanda bari umutima ukunda uko abanyamakuru mwagiye mukora ubuvugizi kugira ngo ayo mafaranga aboneke iki mwakoze neza icyo gikorwa kandi cyarakujyaho ndiwe uzuvuga ngo bavuze ko turi ibisambo nyine urumva aho ni abantu bamwe ariko hari n'abandi baba big energy kubyumva hari abandi ba big energy bo baba bari ku ruhande babona ibintu mu buryo bwiza kandi bwabo ni ukuvuga rero iyo umuntu avuze gutyo uwo muntu ugomba kumureba ukamumenya ndetse ukajya umunamugendera kure kubera ko uwo muntu aba afite ibindi bintu agamije ashaka nyine gucarenjinga abana ashaka kubabaza umuryango wasigaye kuko nkawe ubwawe umuntu ari uwawe wenda Dorimbogo ari mushiki wawe cyangwa ari umwana wawe ukumva umuntu aravuze ngo amafaranga yamushyigwe yapfuye ubusa yego uhita wumva ko harimo kwambura ikiremwamuntu agaciro sibyo harigomo kwambura ikiremwamuntu agaciro ibyo bintu ngiye bakomeze bafashe ndetse bazakomeze bafashe n'umuryango usigaye natwe turahari tuzabigerageza ariko twese dufatanije si nabo bonyine bazababajwe hari n'abandi bana benshi mu gihugu bafashwe hari na gahunda ya leta yo kurihirira abana cyangwa se yo kwigira ubuntu ibyo ni ibintu byinshi bihari ku buryo umuntu atajya arangwa abazwe ngo n'amafaranga yashyinguye umuntu ngo yapfuye ubuza gukorera ko ngo hariho ngo abana ngo yagombaga kurihirira amashuri kandi tubizi neza ko leta y'u Rwanda leta y'ubumwe ifite gahunda ya porogaramu yo kwigisha abana bakarinda barangiza bigira ubuntu yego icyo kintu ngira ngo urakize ubwo rero
tuve kuri abo bantu njyewe bamaze no kunera iserere ku muntu wese umuntu dukurikiye ku kibazo yarambajije uburyo ngisubije sinzi niba ari neza ariko sinchobora nk'umu big energy sinchobora kuvuga ngo uriya muntu wavuze bira bintu ngo amafaranga ashyingwe dore imbogo yapfuye busa nje nago mpamya ko bira bintu mushobora kubikigikira namwe yabivuze nkawe abivuga n'umunwa we reka twe kubishyira mu bantu benshi ngo wenda niko baba barabitekerejeho watangiye uvuga ati uriya nago mubara nk'umupasteri bikubitana nasaga imaze iminsi y'insengero bagiye bafunga sujuje ibisabwa wumva ko barafunze insengero hari ikintu bishobora kuzafasha sosiyete nyarwanda abantu birirwaga mu buvumo ngo bari gusenga abo bantu wenda imbaraga mbona zizajyamo kubera ko batazaba ari kujya muri ubwo buvumo kandi bazaba bamaze kumenya ko niba natoroka bakajyayo barafatwa nk'abakoze icyaha cyangwa se barenze ku mabwiriza icyo gihe ntabwo bazongera gutu uwo mwanya bazagira gute bazakora bityo igihugu gitera imbere izo nsengero hari izo nsengero bafunze harimo abapasiteri benshi babatekamutwe bakora ubucuruzi mu rusengero ku buryo iyo ugiye no kuhasengera ntuture burya kugaruka kwawe ntacyo biba bimamariye shatse bakwicaza inyuma ibyiza rero ayo mafaranga baturaga bakayahereza umuntu akayajyana mu bye nk'abapasiteri bafata abatura akajyana mu buraya mu businzi muri icyo gihe ayo mafaranga azagira ibindi binakora bigirira umuryango wo bantu bayatangaga umumaro ubwo rero kurwanya ruhare ndumva ahubwo bagenzura n'izindi nsengero zisigaye bakareba ko nazo zujuje ibisabwa bagakomeza bakagenzura bakaba bafunga n'izindi kuko njyewe ubundi nkura usibye ko haje ibintu by'inzaduka njyewe nkura nari nzi amatorero atarenze nibura atanu nari nzi abadive nzi abapanikoti nzi abakatolike nzi abanewe buriya nabo babayeho kera n'abayehova n'abaporoso abayehova bo nabumvise vuba cyane niko afikize i Kigali urumva rero ntabwo izo nsengero zakomeje kuza nyine ziba zaje kuba mbega simbizi zaje kuza zikomera yemi ubwo rero njyewe numva kuko ubyanze bikunze leta iyo ifata umwanzuro udufitiye akamaro ntabwo ifata umwanzuro uyifitiye akamaro gusa niyo mpamvu rero uburyo babikozemo ni uburyo bwabo ntacyo nabihinduraho ahubwo bakomeze bakore neza akazi kabo inshuti yawe yitwa Nyarwaya Inusa cyangwa se Yago cyane cyane ko yakunze kumushyira mu kanwa kajya cyangwa se yakunze kumuvugaho amagambo menshi uvuga ati ari mu bantu bagiye bamfasha ari mu bantu bagiye bama ibiganiro mu gihe abandi babinyimye ndetse ukongera uvuga ati n'uyu munsi niyo nyene ikiganiro cyangwa se nyene ubufasha bwe ntiyabura kubuma mu munsi yashize yabuze channel ya YouTube cyangwa se umuyoboro wa YouTube we biza guteza ikibazo muri social media cyangwa se wenda abakoresha imbuga nkoranyambaga bavuga yuko Yago yamaze kuyihayidinga cyangwa se yayihishe mu rwego rwo kuba ashaka kugira ngo asohore indirimbo ayitwikireho Yago abima amatwi yagaracece karyumaho aza kuvuga yuko cano umuntu yayibye abitwa ko bakoresha imbuga nkoranyambaga wenda nka X cyangwa se Twitter bakoramo space cyane ndetse bamuhara bikavuga yuko afite ibindi binashingiyeho cyangwa se ari ukwiriza iyo nkuru ku giti cyawe yumvishe gute iyo nkuru ku giti cyanjye nyine nayumvise nk'uko najya kwa muganga asanga umuntu arwaye ariko hakaba hari abandi bantu ku ruhande bari kumukina ku mubyimba ati ubonye yaba cyari gipfuye bari kumusonga bamusonga iyo nkuru niko nayifashe kubera ko muhi cano yawe wagira gutyo ukavuga ngo reka nyikureho biragoye kugira ngo ukureho cano yawe ni iki kintu waba ushaka kugeraho wowe ubwawe niwe mvuze nturebe ku bandi ndi kuvuga wowe ubwawe kugira ngo cano yawe uyicaze ahantu kuri umukati cyangwa se botiki ucururizamo kugira ngo uyikinge kabone niyo bagukingiye bitewe n'amande y'umusoro birakubabaza ntaswe kuvuga ngo urayikingiye mu by'ukuri nawe ushyize mu gaciro nyine hari ukuntu nabo bantu bavuga ibyo bintu usanga harimo no gusanga wagira ngo ibiyobyabwenge byarabishe cyangwa se
nta nyine ubwenge bagiye kuri wese barabwituma kuberako sinumva ikintu ushobora kuvanga umuntu ngo ngo yafashe imbehe yarayubika ku bushake kugira ngo ubyereke ndesubwo abo bantu ruko nabafashe nabafashe nk'ibyoyo uri kubyumva bafata nk'ibyondi bega mbafata nk'abantu nyine nta kabaye nanagarukaho bitewe n'ubugoryi bwabo kuko yago twaravuganaga mu gihe ibyo bibazo byari biriho yago twaravuganaga yaranabimbwiye ndetse ari nagacano kigeze kuza ngo kitwa yago TV show igifu iyi nyine ikivaho gahita gafungurwa kitwa gutyo njyewe nabanje no gufata video ze nkajya nzisharinga ziyo nuza ngira ngo niba ikora vateko se yago niyo yafu niyo yafungura cano uyu munsi yagiriza views indi kubona numva bineye ikibazo ngiye kubona mbona ahubwo ibiganiro ni bya kera mita nsubira inyuma njya gusacinga ya cano yindi bari bibye ibyo biganiro nkajya mbibonaho ndavugana abantu nabateka mutwe ngo navashe yago ndamwandikira ndamubaza nse iyi cano nayo imeze gutya nayo ni yawe muharinke ambwira ati ntabwo ari ngiye nahise ayinamaze no gukora subscribe mita nyikuraho mitangira gute byose nyine ibyo ni support ni nayihaye gera usibye views zange zari zagiyeho ariko ibindi narabiyambuye ubwo yago ibyo bintu urumva abatanze umucyo ko atariwe ahubwo cano ye yibwa ahubwo biri mu maboko y'ababishinzwe kugira ngo izagaruke rero nk'umuntu nge wivuganiye na yago kandi nk'umuntu umunsi nk'umuntu tukunda kuganira rimwe na rimwe burangira inama bura nta wigira mwabantu mwe mutazamubona wenda n'umuntu hari akana koze kagatwika ntago na muntu wigira inama hari abantu babajyana bari hafi wenda naye hari giye wakwigira inama ariko akagira undi muntu yisupportinga ku ruhande kubwanje rero ibyo bavuze yago na amashyari bamufitiye kandi ugasanga ntago bivugwa n'abantu bose ahubwo bivugwa n'agatsiko kamwe kashaka n'ubundi kugaragaza ko ariko ngo gashaka kuba aka ngo bashaka ako gatsiko ngo akicitegererezo ngo kajya kuba ngo icitegererezo mu ba social media influencers kandi kubwanye ngiyo ndebye n'ubwenge bwabo mbona ninyibura barize nk'ikigoroba ubwenge bwabo kuko nta muntu muzima ufite ubwenge ureba ku bibi gusa iyo ufite ubwenge ushobora kureba ku bibi nituvuze ntago tuvuze ko yago atanakosa kuko ntabwo ari imana ntabwo ari innocent ariko se kuki ibintu byose bo byose bihita biza muri negative kandi hari ibikorwa tuzi byinshi yakoze kuki mutavuga ko yafashije cacana akamuha ibiganiro abandi babimwima ibyo kuki mutabivuga kuki mutavuga ko yazamuye inyogoye akagira gute agatanga imbega ibintu byinshi kuri ku nyogoye agakora ubukwe ndetse akamuzamurira ubuzima kuki mutavuga ibyo yagiye akorera babana abantu n'abandi benshi cyane ari abantu benshi yagiye afashana hari nabo yari urabona n'ura mukobwa wanjye twigeze tujya kugira nakinishaga filime akamukoresha ikiganiro umukobwa uvugwa ko twari twabyinanye ku gisimenti uriya mukobwa ubwe yaragiye aranamuririra bati ariko nta kintu ndiho yagwa muha ibihumbi senkari byo gukoresha imisatsi bati ngaho genda akira nkuremere urumva samuhaye femu amuhaye n'amafaranga ariko sayi ntiwatangazwa no kumva n'uwo nawe wajya kubona ukabona joyininze abo bantu bafite amashyari bamuvuga nabi ari byo bita kwinera mu mateke uri kubyumva cyangwa guhemuka w'ukigenda cyangwa ngo abo umwami yahaye amata niba bagize ute bamwimye amashyi sibyo yego ngayo nguko nuko bimeze nyuma yanjye kongera gukora ikiganiro ndetse yanarakaye ku rwego rwo kuba yaravuze ati abo bana mwirwo muheza ibiganiro ahubwo mwamaze kubategurira ibyo bagomba kuvuga atabumwe turabazi kandi namwe tuzi ibyanyu aza gukomozaho yavuga yuko ibyo yagiye akorera abakobwa ndetse ibyo abakobwa yagiye atera inda azabazana aho yashyiragamo amajwi yitwa Murinda Habi avuga yuko ari mu bantu bashobora kuba uyu munsi muri yamufitiye ishyari buretse gatoya aho ngaho tuhagendane neza none tujye tuvuga ibintu ibyo biganiro byose ngiye narabikurikiye ntabwo yigeze avuga Murinda Habi
ahubwo wenda makode yakoresheje amakode abantu baketse Irene ariko we nago yigeze avuga iki nazina yigeze amenshwe nazina yigeze avuga ahubwo nawe birantangaje kumva uvuze ngo ngo yashyize mu majwi Irene kandi ngenzi ko nari kuri nibite na kozi yagiye agaragara cyangwa se bimenyetso by'umuntu kandi no shobe bize buraturaziranye nta muntu mushashye ni tuba tuziranye ariko kutavuga izina ry'umuntu burawibuke ko ari ubundi bwenge nabwo n'ubundi bwenge kuko sinza hantu uwirene we yahera avuga ngo ninge bavugaga yego we mu mutima w'ababizi ko ari we wavugwaga ariko nawe yahera bivuga yego niyo mpamvu mbabwira ngo niyo mpamvu mubwira ngo abo bandi bose baragenda bo bakahurutura bakavuga izina yago ariko we ntabavuge mwakaba mumenya yuko ari abarusha n'ubwenge bakayumenya ko abarusha n'ubwenge kuko urumva muragenda mukajya kuri ayo maspace yanyu mukavuga iki mukavuga amazina ya yago ariko noneho we yaje kubasubiza ntago bavuga mu izina kandi mukiyumva bisobanuye iki yago yanaganira n'ibiragi kuko azira ati uwo muwazarendo umuhungu w'imasisi nyamirangwe hirya gato ya warikare witwa Godfather ako mani mbabare nari nyitiranyije na satani sinzi ukuntu akivuga icyo kiracyohe ntashyizemo God yego ubwo nawe urakita satani fada wa mugani ni bya Lucifer fada ni ukuvuga rero bari abantu ngira ngo ubwo meruka mu biganiro kera nigeze kubikubwira ndakubwira nabibwiye Jean Vérome wo kuri Sirid TV amwata ariko abo bantu muvuga ngo nibaki fada bamaziki mumbwira umuntu nibura ba promotinze tuvuge ngo uyu muntu yakoze ibyiza bamurwanisha mumbwira umuntu bigeze baza bakamvuga ngo tugize gute tumuvuze neza nibura agize gute nibura dekati nibe na dekati wa nubwo wenda babana mwishyuye ariko nibura amafaranga baba bamwishyuye abasha kugira gute kuyakoresha ibyo bayamuhaye agafata umuntu udafite imana utazi no kurira mutazi niyo biva niyo bijya akavuga ngo uyu muntu ni umwicanyi cyane agiye kubica muri iyi njyana urukumva akaza akatubeshya gutya akadufatira ibigori agahita avuga ngo bifite impano aho agafata abantu bafite impano batamwishyuye akabatsindika hehe umuferege niyo mpamvu rero mba mbabwira ngo bari abantu nta kintu na gitoya mbona bigeze bakora cyiza ku buryo umuntu yabirata ariko saha ingiyi tugiye mu byaro tukajya hehe erega reka nkwereke noneho kugira ngo wemere ko yago azana bakorana urikumva azana batsinda wa mugani yago bura singiye ko maze iminsi ikarongi nta hantu batazi yago karongi hose ngiye mu byaro byose nagiye njyamo nta hantu batazi yago ariko kukumva kuyango uzamvuye ngo umuntu azi dekati atagira Instagram biragoye kugira ngo umuntu azi icyo kintu agazi fada atagira Twitter biragoye urumva n'abantu bafite agatsiko kamwe k'ahantu bafashe ntabwo bari popira icyo kintu uri kucyo n'abantu bazwi nyine n'abantu bakoresha bazwi nabo nabazwi n'ababaharuswa nta kindi kintu nta wundi muntu bazi ubwo bakita gute ngo ni abasitari cyangwa se ntabwo ni abasosho nyine ubwo abasitari se kuri izo platform hari uwari wagutaramira muri abo ngo umubone ntabwo nzi indirimbo yaririmbye none se urumva ubundi kintu kidahari biriya ni n'ibigina ahubwo ese ibintu bidahari ibintu tutabona ibintu nuko n'ibigini n'ubundi ubyumva bijwigira bikajwigiriza umuntu uri kubyumva iyo ubajije abantu bahuye n'amagini bakubwira ko batarayabona ariko barayumvise nibyo bintu rero twarabyumvise ntiturabibona nabyo ni ibigini hari amakuru yaje avuga ko ngo ni Godfather ngo yahoze ngo ari Scott ngo ya rurankunda rurankunda yego umuntu ungana kuri hasa yabaye Scott gute ngo yabaye Scott niko ya makuru Scott ngenzi ko ari n'umuntu nibura wapima n'ibiro senkana gusubiza hejuru n'ese umuntu nkurikije ifoto ye nabonye umuntu urushwa ibiro na fotokopi cyangwa ngo cy'ubutaka uwo muntu wambwira ngo yakwiskotinga nde tujya tunyine ikibazo bagera mu tubari bagasinda bamara gusinda bakaza biha amatayito utamenya aho bayakura urumva icyo kintu ibyo bintu ntago ibyo bintu bizashoboka yego ntago bizashoboka mureke duhaguruke tubirwanye nitutanabishobora
ariko bazabona ko ari cyo twakoze abari bafatanyije nabo harimo witwa DJ Brian ndetse na Jihad bo bavuga iki bariya rero bo abo bantu bariya abantu bo bitewe na nibintu bakora byangwa ni uwiteka nabwo bo mba nshaka no kubavugaho kuko akenshi hari igihe nigeze kuvuga kuri bira bintu mpura n'umwaku utarigeze ubaho urumva kumva wafata umuntu ugirana n'undi bagiranye ugafata n'undi bagira inyuma hagirirwa ibindi uru kubyumva abo bantu wo nuko avuga ngo ubavuzeho mu gitondo utararya ibyo bintu bishobora kugutera umwaku bararo kubera ko nge nirinda umwaku cyane bura hari igihe kijya kirogeraho umwumva umwaku baho ako ari ikindi gihe kigeraho umwumva umwaku ntubaho ibyo rumbwire ngo bitanduka mbitandukanyiriza bitewe n'abantu ndi kuvugaho hari abantu baba bafite ibikorwa bisa n'umwaku urukumva ibyo bikorwa rero bisa n'umwaku aribo babo bango ngabo nyine urikumva isa kundanga mu rushobora kuba handitseho gore ariko imbere ari gabo urukubyumva undi gabo ngore undi iranga muri kaba yanditseho gabo ariko mwimbere ari inyuma inyuma kumi ku mifuka y'inyuma y'ipantaro ari gore sibyo yego rero bera abantu nge nago yambatindo kubera ko umwami bakorera azabahemba kandi nge nago nakomeza kuvuga ku bantu umwe niba agira gute agendana urubindo mu kibuno urukumva agendana pampa imyiba mama mantuza uruko byumva y'umwana yuka mwanga umuntu ngo nkuwongongo azavuga ibintu hano ngo yigira inyoza ngo yicaze abantu ngo kudusonga bugari uricara uricaza umuntu kudusonga bugari ubwo ubwawe wicaye kuri pampa uyango bigende bi wewe wabanjuka kicara hukava kuri pampa niyo mpamvu rongi ibyo bintu nago bari abantu njya nshaka bashaka no kubavuga kuko nago mbafana nago nabwo imico yabo nago nyifana nago imico yabo nyifana niyo mpamvu rero rimwe na rimwe ushobora kuzambaza kuri bari abantu numva umbaje nko kuri seki bi satani nkatokesha mu izina rya Yesu yego intambara karundura birakomeje ivuye kuri saga ya butuvuye kuri saga ya yago hamwe nyabara ba Godfather bo kuri X cyangwa se kuri Twitter nuko uyu munsi mu gitondo cyangwa se mu masaha kuze uwitwa Badiramo yifashishije ikaramu ye cyangwa se yifashishije urukota rwe rwa Instagram abafasha agafoto kuwitwa M Irene kaga foto kagaragaramo uwitwa Philipita kafoto kagaragaramo Jihad ndetse na Babu Rwanda maze yandika igitabo kivuga giti ngo wawe ngo ndumuye koko aha niho bigeze niho media yacu igeze ngo umva abaca umugani ngo kudakubita imbwa byorora imisega namwe munyumvira abanyamakuru dufite witwa ngo bakorera TV ikomeye abantu babagabo bakicarira undi mugabo bamusebya amatiku avanze mu rwango n'ubunyamwuga buke nyamara abantu benshi barabivuga bamwe bakanabizira bavuga ko abanyamakuru bacu benshi ari amadebe bafite ubujiji mu kazi bakora nibabyumve ngo mbabarira nawe wumve nk'aba bagabo umbwire ibi niba ari amakuru ibi byose biva ku mugabo M Irene si ubwa mbere anyibasiye si n'ubwa kabiri amaze kubigira umuco muco ubushize umuntu yaraje amwita idebe undi araza ati badi ni wite kubyo Irene avuga uti burya iyo umuntu amugaye akaboko bishobora no gufata ubwonko uti na bwonko agira nanje ndabibonye pe ni waba ufite ubwonko ngo uvuge ibintu nk'ibi kuri TV ariko ndagira ngo mbamenyeshe yuko mwayobye mukangu y'inare yari sinziriye intambara munangijeho reka tuyirwane ndi tayari nshaka kubahana ku buryo n'undi wese uzatekereza guhangana n'izi na Badrama muzamubera urugero
ku buryo uwo ari wese abyuka yicuza ibya ibyo ya ibya rose ngo harya ngo mufite cano nange ndayifite ndaje mfata umwanya nicare nshyire hanze ukuri kubimwa mu ngambiriye ariko mukomeze ibihano ngomba kubagenera Little Boys iyo ni iyo namagambo badrama yanditse ya ku mafoto yashize hirene yashyiraho Philippe dore ngi ifoto arangije afata ngo ikiboko cyamugaye ndabona muri iyi foto hari harimo na cyakigore cyakinde gifite ibyanwa birimo tentire ni jihad cyo kigore kandi cyo kintu cyavuye he ako gukije daje gikuramo iyo bandana nima mu mutwe ari hazima siko nta kibona cyakwemo bandana ubanza harimo uruhara no kuvuga aho hano ibyo bintu badirama yavuze usibye ko kuri Philippe taho yego wenda ho twamukuramo kuko we nkurikije ko no mu gitaramo cyayago yararimo yego we nago namushyira muri abo bantu kuko nago yaba yarakoze ibyo ngibyo ngo nyuma hindukire ko nta nubwo ndamwumva cyane yibasira yago yego sibyo ariko urumva abo bagabo ngo niba ari bayirene niki kuko urabizi ko uyo urabona akaboko iyo ubagira ngo iyo ugira ngo babone umutsi hano yego babone umutsi barakubwira ngo akaboko ugire gute umutsi rero ukorane n'ubwongo uko uyu mutsi amaraso yanga akorana n'ubwongo azaba kagira iyo habaye ikibazo cyuko akaboko kamugara urumva ya maraso yazamukaga neza muri uyu mutsi ngo agere no ku bwongo ashobora kugera yari ibice cyakagiro yavuze bityo rero bigakonja mu bwongo bigasaba ko mu bwongo haza kuba ikintu cy'ikiburi kubyumva cyangwa bikaba ibintu nyine urumva maraso niba yakombaga gukora ari inshyushyu akavura ubwo aba yabaye ikivuguto urumva maraso y'ikivuguto nago yakora nk'amaraso y'inshyushyu si byose rero ko none kumugara nuzu kuboko nubwo wenda atari umuntu ubyizanira ariko nyine birakatsindwa kubona waramugaye ukagaragaza n'ibikorwa bigaragaza ko wamugaye nyine ubundi tuzi ko abantu kenshi bamugaye ingingo zimwe mu mutwe haba hakora neza kurusha izo ngingo zindi bamugaye iyo wamugaye ijisho ugutwi kuba gukora neza iyo wamugaye umunwa ugutwi kuba gukora neza ni ukuvuga rero iyo noneho ibintu byose bigiye irudubi ubwo nyine kaba karakubayeho ushobora no kumwumva ku ruhande rumwe ushobora no kumwumva ati n'ubundi se ko atari muzima menshi kubitangira ngo kuba abantu bamujya mu mutwe ngo amafaranga yo barayarya barayamara kandi yaje afite ishyaka ryo kuzamura music nyarwanda yari yabizamuye ba Safi se wabonye ukuntu bahise bahatwikana ba Marina n'abandi abo bafite igikorwa nk'abo bakintagaza ifada bakoze iki kandi uyu munsi Badrama avuga yuko bibaye ngombwa akagaruka muri uyu muziki nanone yazaga akora atayiko ati umuziki n'uberega ari gukora afite filime ari gukora ya danje iri gukorerwa hanze nabonye no yatangiye kuzamo bashyari ngo basohoye indirimbo ngo ya diplomate mu buryo butemewe aho ngaho bari gutwikira iyo ndirimbo ho ntago twagira kubera ko diplomate kuva atarabisakuje cyane wasanga hari impamvu igize cyangwa se diplomate akaba ari umuntu utuje cyane ko nakunze kumwumva mu matiku ese cyashije kugira ngo ubaze ibi bintu kano kanya bihari cyangwa se turi kubona kuri imihanda ni ibyubaka showbiz ni ibisenya ni ukuryoshya showbiz ibi bintu ubibona gute mu mboni yawe ku bwanjye mbona ari ibintu byagakwiriye kuba biryoshya showbiz kuko showbiz ikintu cyiza ahubwo hagomba kuba mu guhangana ariko ko amagambo n'ibikorwa ariko wavuyemo ishyari n'amarozi none ko hari ubugambanyi ariko none ibyo bintu iyo byatangiye kuzamo bikiyongera muri bya bintu biba byamaze kuba umwanda none ko n'amarozi nawe ngo arimo guca ibintu noneho muri no showbiz arabwiye ngo mu minsi mikeya muzamenya ukuri k'umuntu waroze yago kandi we ntabwo azamuvuga waroze yago kandi we ntabwo azamuvuga ndabizi ko atazamuvuga ariko hari akabindi mbitse nzamena kukavuga umuntu waroze yago ndakubwiye ngo hari akabindi mbitse nzamena bimaranye igihe
kandi uwo munara ndi kubareka ngo babanze bidagadure babanze babere kukuna ari abantu beza nyuma nzaza mbere mbabwira bari mbereke n'ibimenyetso kandi nawe ari muri uru rugamba ari muri showbiz ari muri uru rugamba hari abari muri showbiz ariko batayi muri runo rugamba urunguru uri kubona ruriho ubu ngubu yego eh ibintu turaza kubikizwa n'iki niba abantu batangiye kujya barugana tutazi ibyo bapfa tutazi ibyo bagize tujya mu kabari icupa ryawe urijyane kunyara kuko inkari zawe nago zizakwica nk'uburozi bagushyiramo warisize ku meza kuko inkari zawe wanazinywa ntugire icyuba ukanakira ibiheri waba urwaye mu maso ariko none buri inkari kuzoga mu maso ukanazinywa bitera ubuzima bwiza zawe ariko ariko nawe ukabanza ukamenya ko nta zindi ndwara ufite zo muri muri iri ne muri iri uwa ni iri nere mu nkari ubwo ni ubwo ni urine n'ubundi bwa mwiza inkari zosoye eh okay ngayo nguko niki wasoza ubwira abantu muri rusange wenda tuvuge reka tuvuge abantu bari muri showbiz abantu kuri cyana showbiz uko nako yako hari abantu umunsi basigaye bumva amakuru bakumva ko ari agatwiko kandi umuntu abikuvuga kuri ku byamubaye iyo ikintu wenda nasoza mvuga iyi showbiz ni mugirekire gukimeze mwongeremo nibindi mwongeremo nandi matiku ariko mwe kuyegereza umutima none amatiku uko mbona ari kujya afata undi rwego hari igihe bizaba nka byagiye kera umuntu akavuga undi agahita ajya kumushaka akamukubita hari igihe nyine hazamo ibintu by'inuza by'amabyo urumva hazamo ibintu by'ibifura urumva bya bindi by'abantu bamwe bo muri showbiz batize ubundi ku bantu bize ubundi iyo bakuvuze ariko narubu nta bundi bugambanyu zibuhari nawe uragenda uwo muntu ukamwishyura umuvuga nkuko yagoye yabwiye ati muzamvuga nanjye mbavuge ntawe nzajya kurega kire kuwa chatse kumemukira nyine nkabona biri guteza igihombo kuri business yanjye urumva umuntu wize muri enterina akenshi na kenshi usanga bazi ubwenge kandi usanga barahuye n'ibintu byinshi barananyuzuwe baranyuze mu bintu byinshi nta kijumba kiba muri enterina niyo ugeze yuri igifura ugerayo ukamenya ko byose bishoboka rero abantu benshi bari muri iyo showbiz usanga batarize ari ba bana babyuka bakavuga ngo babaye ngo abanyamakuru ngo abasesenguzi nta shuri namba nta enterina nta kiye yaravugira ngo yarerewe mu rugo gusa ku buryo na kwakunda umwana akuvuga ugahita ujya kumubariza atarigeze agera muri enterina ngo abone ko nta miteti ihaba rero icyo gihe kubera baba bari aba testi bagahita babifura by'ibijumba niyo mpamvu usanga kimwe bakivuga kigahita cishariza kikajya nk'icyo kigore nakubwiraga icyo kigore ariko cya kindi kibagishije inda yego nacyo buriya uyu kivuze kiruhukira kuri ibu nuko ubukuri ribu yavuze ati nimukaye mutuzana aho ayo matiku yanyu ya buri munsi mujye mubikemura aho mwabikoreye uri kubyumva ariko kira kigore urukomva kibagishije inda kira nacyo burana nacyo ni igifura kimeze nk'ikintu kitize enterine so ndi buraya yarize ariko se nayo niyo yarayize cyakusanga atara ndamwumva avuga akajambo na kamwe ko mu cyongereza azigiswe ari kimwe kinyamirambo ni cyakinde nyine cy'abanuza cyakinde cy'aba cyakinde aba yaratoraguye muri baba kongomani kazi wo mu biryogo Horeze si urumva ara hano yaba yaragatoraguye. Naho naho. Kiriya ni umuntu wese unwe itabi kiri abakize. Umuntu wese unwe urumogi kiri akizwahireke abakize. No kuvugana none ikindi nanone undi muntu. Undi muntu none ushobora kuba atari igifura. Kiragitinganye. Kiragitinganye nacyo icyo iyo kivuze nacyo kirakuvuga. Ntago ndumva umuntu cyagiye kurega. Aravuga koko nawe. Kiravuga kishobore koko kishobora kuba gusa ngo cyaviriyemo mu wa gatatu urumva cyo ubwo kitaviriye kitize ariko gishobora kuba cyaragiye hehe cyaragiye nko cyarabaye mu barara benshi bakagikuramo imiteto gishobora kuba cyarabaye mu marigara menshi kikaba no muri borodire kirara mu biraro nyine bakagikuramo ubutesi kuko cyo wabonye ko ukivuze nacyo kirakuvuga gihagarara kirakwane nubwo nyine kiba kigerageza kikaseka gakeya kuyango pampa idahubuka kubyumva ariko ubumva ko nyine nago ndumva umuntu cyagiye kurega
Cyacha reka ngushimire kugeranye tugeranye buriya bagomba kumva bari ahagira rwenshi akumva bene byo ariko abantu bagerageze kugira ngo bamenye ngo show busy yacu imeze gute bo kujya babona ko ikintu cyose kije ari ukuri ubwo baje babanza bafate nakanya babanze banakora analyze ikibazo bavuga batatekereje bagatekereza nyuma yo kuvuga ka kandi karenze umuntu katakibaje kuboni hamagara ubu bose bavuga ngo uri kwiriza kandi nibaze neza kuko niba kibuze ubwoje ugasanga baramugara cyavuga ngo ngo buryo yarakibuze koko ubundi kwiriza kumu wese ubuyago ko bavuze ngo ari kwiriza basi bigeze bagenda ngo bamusange baganire umuntu atararwaye ati utangiye kushaka uburyo ushaka amafaranga ati ngushaka miliyoni ejo bakanga kumufasha ejo bakabonana nanga cyuko durimbogo yahenebereye se bavuga ngo nukwiye mbo reka dusoze gusa nubundi biganiro se byacu ko tuza ari akagaruka ko tuzabamenagura sha tuzabamena mwabitinganye mwe mwabyanama tuzabamena urukumva cyacu urakoze cyane ni urakoze turagushimiye sawa murakoze